Imyiteguro ya shampiyona y'isi y'amagare Kigali yageze ku musozo. Mu gihe habura amasaha make ngo hatangire shampiyona y'isi y'amagare izabera mu mujyi wa Kigali tariki ya 21 kugeza ku tariki ya 28 Nzeri mu 2025. Imyiteguro y'iri rushanwa yamajije kugera ku musozo. Kigali igiye gukora amateka yo ku mujyi wa mbere wo muri Afrika wakiriye shampiyona y'isi y'amagare. Aho iri rushanwa ngarukamwaka rizakirwa ku nshuro ya 98 kuva ribaye bwa mbere mu 1921 mu kinyejana cya 20. Ku cyumweru ejo tariki ya 21 Nzeri mu 2025 hazakinwa icyiciro cy'abasiganwa n'ibihe mu bagore no mu bagabo, aho Umunya-Afghanistan Hashimu mu cyiciro cy'abagore ari uzahaguruka mbere y'abandi saa 4:10, aho uyu mukinnyi na bagenzi be bazanyura hamaje gutunganywa, haba ku byapa byo ku mihanda bibayobora ndetse n'ibyuma bifasha abafana kureba igare hirindwa impanuka byamajije kugeramo. Saha gusa kandi aho bazatangirira muri BK Arena naho hamajije gutunganywa, ndetse naho bazasoreza mu ihuriro ry'imihanda kuri Kigali Convention Center naho nuko hamajije gutunganywa. Abakinnyi b'inkwakuzi baturutse mu bihugu 110 bamajije kugera i Kigali kare, batembera imihanda ndetse banakora imyitozo izabafasha kwitwara neza muri iri rushanwa rizamara iminsi igera kuri 7. Iminsi igera kuri 7 rikinwa. Byapa byamamaza naho abafana bazajya bafatira amafunguro banicira akanyota naho hamajije gutegurwa. Uyu munsi nyirizina w'ibirori bya Kigali nk'umujyi ugezweho wo gutwaramo igare ndetse witegura guha ikaze isi yose. Abazaba bari mu myanya y'icyubahiro bategura uburyo bwo gukurikirana isiganwa imbona nkubone. Buri mukinnyi mu bakinnyi 917 bazakina muri iri rushanwa akazabanyura mu maso. Abateguye shampiyona y'isi y'amagare bamajije kugera mu Rwanda. Imihanda ya Kigali yarimbishirijwe kwakira shampiyona y'isi y'amagare, ahateguye uburyo abafana bazajya bakurikirana isiganwa. Amakipe yakoreye imyitozo mu mujyi wa Kigali, ibyapa byamamaza nabyo byamajije gushyirwa ku nkengero z'imihanda. Imyiteguro yo kwakira shampiyona y'isi y'amagare i Kigali yamajije kugera ku musozo. Ibyuma bifasha abafana kutabangamira abakinnyi byamajije kugezwamo ku bwinshi, ndetse kandi abafana bateguriwe aho kugurira ibyo kurya ndetse n'ibyo kunywa. Mu ihuriro ry'imihanda ya KSS ndetse na Kigali Heights niho hazajya hasorezwa isiganwa, ndetse kandi abazaba bari kuri Kigali Convention Center bazajya bakurikirana isiganwa uko ririmo kugenda. Ahazasorezwa isiganwa naho hamajije gutegurwa neza. Buri kimwe cyose cyarakozwe kugira ngo Kigali yerekane ko, ndetse kandi ahazaba hicaye abakurikirana iyubahirizwa ry'amategeko mu isiganwa naho hamajije gutegurwa, ndetse kandi hateguye kamera zo kwerekana isiganwa ku batazagera mu Rwanda. Abatuye isi barenga 330,000 bazakurikirana isiganwa ku bitangazamakuru bitandukanye. Imihanda ya Kimihurura izanyuramo amasiganwa yose. KSS hubatswe mu buryo butangaje cyane. Bazajya basanga ku mihanda ibyapa bibayobora, kimwe mu byapa by'abazasiganwa ndetse n'ibihe. Ibyo byose byamajije gutunganywa. Ariko kandi umuhanda uzamuka hazwi nko kwa Minyone ni umwe mu hitezwe hihana muri iri siganwa ry'amagare ku isi yose. Ndetse kandi ahagenewe isiganwa hakuwemo dodani. Ariko kandi hazasorezwa isiganwa hararimbishijwe. Visit Rwanda numwe mu baterankunga ba shampiyona y'isi y'amagare. Uruganda rwa Bralirwa ruzageza ibinyobwa byarwo kubazakurikirana isiganwa. N'ubwa mbere Afrika izaba yakiriye isiganwa ry'amagare kandi ribereye mu gihugu cy'u Rwanda mu mujyi wa Kigali. Ariko kandi hateguwe ahagenewe umwanya w'abanyacyubahiro bazaba bari gukurikirana neza iri siganwa ry'amagare ku rwego rw'isi rizabera i Kigali mu Rwanda. Wakoze gufata uyu mwanya wose maze ukabana natwe. Yumvaga ndi niyo nkuru Karine, naho iyi ni niyo nkuru media. Wibuka gukora subscribe, share, like na comment kugira ngo dukomeze kwibanira nawe hano kuri niyo nkuru media. Iki kibazo, igitekerezo cyangwa inyunganizi wabinyuza hano muri comment section.